uyu munsi ukuntu ibintu bimeze, ndagira ngo ubwire ko nta kintu cy'ubuntu uzabona. Abantu benshi barashaka gutera imbere, barashaka amafaranga, ariko nta n'umwe ushaka gukora cyangwa gutanga igitambo, sacrifice. Nta n'umwe ushaka gukora ibigomba gukorwa kugira ngo abone amafaranga. Wowe ni urakora paycheck to paycheck, ni ugukora tu bakaguhemba bikarangira. Kandi skills, energy mu muntu zigenda zigabanyuka. Niba zigabanyuka rero bivuze ngo ufite kubaka ibintu birambye bizakugabura mu gihe skills cyangwa energy zagize gute zahagaze. None se niba udashaka gusacrifice, ntago wabasha kubara amafaranga wakoresheje ku kwezi, ni wayandika. Ntago wabasha kumanaginga amafaranga yawe. Umuntu wese ukwatsa amafaranga uhita yamuhereza utitaye ko uyasohoreye ikintu kizima cyangwa se uyasohoreye ikintu kitari kizima. Muri make ntago uri muri control y'amafaranga yawe. None se ubwo niba utagenga amafaranga yawe icyakora, ubwo bivuze ngo amafaranga yawe ahubwo akugenera icyakora, ntago ari we yagenera icyakora. Mu gihe rero kibayeho gutyo, nshuti yanjye biragoranye, ntago byakunda. Ugomba kuba ugomba gukontorora amafaranga yawe. Ejo bundi hari umuntu wambwiye ngo ejo bundi hari umuntu wambajije ngo ngone se umuntu yagusaba amafaranga ukayamwima cyane, ntayamwima keretse mbashije kumenya ko amafaranga arimo aranyaka agiye gukora ikintu kizima.